abandi bose bakwifuza ariko badashobora kubona duhereye ku isugi n'imanzi imanzi yitwa imanzize hari ibyo asaba isugi ariko ari bunaziririze noneho isugi ikamusubiza iti ubusigi ntazi ndi guhe kandi nanjye nararishishwe urumva isugi yahawe ubusa iyo wambaye imyenda urumva imyambaro ijambo imyenda sindikunda imyenda ni ikintu kibi nabyo byatuzaniye imyenda iyo wambaye imyambaro buriya ubukingirije imbere yawe hano niho hiswe ubusa niyo mpamvu abakera bajyaga bakora agahu kagakingiriza ahandi akagenda ameze gutya urumva isugi yahawe ubusa umugabo aragushaka mukabyara n'abana batatu bane akaba aragutaye akagutana b'abana akajya gushaka inkumi wamenya ngo agiye gusezerana na ya nkumi se urumva wowe nawe ugiye gutekereza urumva iki igitera ya madini akomeza yiyongera ari iki kutumvikana kwa rurema habamo ubwumvikane abahunze muri 59 bavuye hano bamaze gutemwa baranabanyagabo babambura inka zabo n'ibiki byose bageze hanze abo bibarukaga bose abana babo barababazaga ngo ariko kuko numva turi abanyarwanda tuvuga ikinyarwanda tutavuga ikigande tutavuga ikitanzaniya n'ibiki byose ikiswahire bite ati mu Rwanda tuzasubireyo mu Rwanda ni heza hatemba amata n'ubuki kandi baravuye bamerewe nabi reba bagiye muri 94 ejo bundi ukuntu bivuga bati ku Rwanda mirongo bakunzi ba Radio TV aho muherereye hose mu mpande enye z'isi amajyepfo amajyaruguru uburengerazuba ndetse n'iburasirazuba ndetse ni muri santire abari muri Kigali n'umutindi turere twese tubahaye ikaze tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda zacu abagize ibyago mwihangane nk'uko turi mu bihe bikomeye cyane mu bihe nakwita ko last time yari bayise Black Wednesday kubera ko twagize ibyago bikomeye cyane mu Rwanda ndetse no ku isi muri rusange twatakaje abantu b'ingirakamaro bakontributize byinshi kandi twe twitezeho byinshi tukomeza imiryango yabo n'inshuti n'abavandimwe ubone ivan rest in peace na yanga rest in peace turasabira gukomera ku miryango ku gihugu ndetse no ku isi muri rusange iyo abantu nk'abana batuvuyemo bituma umuntu atekereza byinshi tuba dutakaje byinshi tuba dutakaje ukuboko kandi gukomeye nk'uko mubibona rero kuri kamera sindi njyenyine ndi kumwe n'umutumirwa papa usanga umuntu ukuze azi byinshi kuturusha ko ariyo mpamvu tuba twamuzanye ndabizi ko muzakunda ibyo avuga kuko afite amakuru menshi ashobora kukubaka nanjye akanyubaka papa tuguhaye ikaze kuri gahunda za Radio TV wibwira abadukurikiye kugira ngo bamenye uwo tugiye kubana nitwa Musoni Geoffrey ariko mu bitagaragara nitwa Kavuna wahoze ari umukuru w'abiru ibi rero byitwa imizi mfata iby'imizi nkabihuza n'ibi ngibi by'ibigaragara byashenywe ubu ngubu bikaba ari byo birimo kugenda bimara abanyarwanda byoreka abirabura kandi wowe ukurikiye iki kinyamakuru ugomba kumva yuko umuzi w'u Rwanda ari wo muzi w'abirabura bose aba bari aha bose ni abirabura bafite uburyo baje muri uru Rwanda bose bahagarariye ijuru rya kamonyi ry'abazima duhumeka ugomba kumenya abantu abazima ubuzima n'ibizima ndetse n'uwahimbye ibihimba akabihuza n'agahanga kahanzwe n'igihanga umuntu wese yifuza kugira ubuzima buzira umuze murakoze rero ni umusaza ufite amateka menshi ku isi ndetse no mu Rwanda n'ibindi bihugu byose afite amateka y'ukuntu isi yabayeho ijuru ryabayeho ukuntu ibintu byinshi
ku buryo azagenda basangiza story kandi abizi ko muzazikunda kuko tumenye tudukeneye kumenya amateka y'u Rwanda gusa kuri uno munsi ntabwo tuje kuvuga ku mateka gusa nk'amateka y'uburyo ibintu byose byagiye nka story ahubwo tuje dufite ingingo zigera muri eshatu cyangwa enye twenda kugereranya n'ubuzima turimo guba muri iyi minsi twenda kuvuga ese hari ibibazo byinshi umuntu amaze yibaza iminsi yibaza akibaza ese kuki urubyiruko kuko urubyiruko rurimo kuva mu buzima ari rwinshi wenda dushobora kuvuga tugendeye ku rwo tuzi rw'abasitari ariko hari n'abandi bana benshi bagenda bapfa umunsi ku wundi ese kuki urubyiruko rurimo kurwara indwara z'ibyorezo nakwita ko ari z'ibyorezo zahoze zirwarwa n'abantu bakuze ariko zikaba zirimo kwibasira abana batoya cyane ese kuki ibintu bijyanye n'imyambarire n'imivugire mu Rwanda birimo kugenda bisa nk'aho bicika se ni gute twabigarura ese ni kuki ibintu byitwa urukundo rwa kabiri ruduhuza rukanatugira rukanatwubaka birimo kugenda ruyoyoka uko bukeye n'uko bwije ndetse n'ibindi byinshi nawe waba wibaza akaba niyo mpamvu twamutumiye kugira ngo aze tubwire ni zimwe muri izo ngingo kuko ndabizi kazi byinshi kuturusha nk'umuntu mukuru nk'umuntu uz'amateka nk'umuntu wabayeho mbere kandi n'ubu akaba akiriho twatangira utubwira wenda kuri wowe ni nk'iki wavuga kuki wenda urubyiruko rwinshi rwo duheraho rurimo kugenda rutakaza ubuzima kuko ngiye buri munsi wenda duhereye nko ku basitari bazwi n'abantu benshi hamaze gupfa abasitari benshi mu Rwanda hamaze gupfa Jay Polly hamaze gupfa DJ Mila hamaze gupfa Iva Bravani yapfuye Yanga yapfuye n'abandi benshi tutabasha kugenda twibuka bagiye bapfa ari batoya bamwe bapfuye barashatse abandi bapfuye batarashaka bakiri urubyiruko kandi bagiye bicwa n'indwara twavuga ngo zizakabaye zica umwana mutoya wenda uwo yavuze ngo nka kanseri kera twe tuzi ko kanseri zirwarwa n'abantu bakuze kumva ngo stroke twe tuzi ko abantu bakuru ari barwara ama stroke kuko baba wenda baraciye ibintu byinshi bafite ama stress menshi n'ibintu nk'ibyo byose ugasanga abana barimo kwicwa n'imitima duhereye kuri iyo ngingo yonyine yo kuba abana basigaye bapfa bakiri batoya bitewe n'indwara twakise ko zakabaye zica abantu bakuru wowe ubona ubigereranyije n'igihe cyashize cyane umuco wa kera ubona ari iki cyaba kibitera ikibitera ni ukuva mu muco buriya kuva mu muco uwashyizeho umuco arahari nawe yagiye rero iyo haje ibi by'isi impangano yise world ikakuraho asi nayo yakuyeho hasi urumva ni ukuvuga ngo ni ibintu bikomatanyije ariko noneho isi bitagaragara y'ukuri ntabwo yo izagutaho igihe yo uva ukuri w'umwimerere rero ahantu ibingibi bituruka ku batoya kandeke iby'abakuru duhere ku sugina imanzi icyo kintu ntabwo ugeze icyumvaho buriya uko mu ndimi z'ahandi bafata ibitsina byacu buriya bigira amazina atandukanye isugi ifite izina n'imanzi ikagira izina ryabo noneho ni ukuvuga ngo twabibaza abakuru ariko reka niganirire n'abatoya banamenye ubundi ibyo bintu bituruka hehe ese byitwaga gute muri u Rwanda rufite ururimi abandi bose bakwifuza ariko badashobora kubona duhereye ku isugi n'imanzi imanzi yitwa imanzize hari ibyo asaba isugi ariko ari bunaziririze noneho isugi ikamusubiza iti ubusigi ntazi ndi guhe kandi nanjye nararihishwe urumva isugi yahawe ubusa iyo wambaye imyenda
urumva imyambaro ijambo imyenda sindikunda imyenda ni ikintu kibi nabyo byatuzaniye imyenda iyo wambaye imyambaro buriya ubukingirije imbere yawe hano niho hiswe ubusa niyo mpamvu abakera bajyaga bakora agahu kagakingiriza ahandi akagenda ameze gutya ubwumva isugiye hawe ubusa noneho ubusa bufite igi imbere mu igi harimo ishashi iyo shashi ntuzi uwayishyizeho ninde uhagarariye rurema ku isi y'ibitagaragara urumva ku isi y'ibigaragara ni umubyeyi wakubyaye uwo mubyeyi wakubyaye niwe ugomba gutanga uburenganzira butuma ya shashi wavukanye ikurwaho noneho imanzi nayo ifite ubumanzi bwayo avuka yambaye ryagi rye ririho ryambaye umwambaro ubwo noneho wa mwambaro ugatangira kwitwa ngo igi tinya igi ntazi kuko rirambaye wa ryagi rye rirambaye igi tinya igi ntazi nicyo cyiswe igitinya igi tinya igi ntazi rikabaho ngaho ritinya igi atazi keretse ababyeyi babigezeho uburenganzira babibigezeho ubushake uburenganzira si ibintu byiza nubwo mubivuga kurenga inzira ni bibi ukora ibyo wese aba yararenze inzira kera batozaga umwana kutarenga inzira ubu ni ukurenga inzira renga inzira nta kibazo umwana mureka arenga inzira umubyeyi mureka arenga inzira nibyo ibi ngibi bituriho noneho byaca mu nzira nzima nziza ababyeyi nibo bashakiraga abo bibarutse byaca mu nzira nzima nziza noneho ababyeyi bagahita babwira imanzi ngo humura uhawe ikaze humura humura uhawe ikaze noneho imanzi nayo akaba arasabira impore igitsina cy'imanzi cyitwaga impore impore n'usitara agakira ubu cyabaye imbore imbore ntikira kuko umubyeyi atanze uburenga atanze ikaze noneho impore igahita yinjira muri humura mu murumwe ubu ntukiri umurumwe yinjira mu mira myinshi ntikiri impore yabaye imbore noneho ijya atazi yubaha yasugi ni ukuvuga ngo ryabaye igintoba iriba ridafite nyiraryo ritobwa na buri wese iryo gintoba rero nk'igintobe nta kibazo ndaguha igitobe nicyo cyabaye icyo kinyagwa kera cyitwaga ijya atazi akaryubaha keretse umubyeyi atanze ikaze noneho bikaba byahawe umugisha ubwo rurema na jambo akabihereza umugisha aho rero ni ukuvuga ngo kwijya atazi nta kiryubaha ya impore wa mwambaro awukuraho ngo agiye gusiramura niba uvutse uwakoreje kuri iyi si aguhaye umwambaro ugiye kuwukuraho ubikuraye none se uwakoreje kuri iyi si cyangwa kuri ubu bwami wibaza yuko urwo rugingo yaruguhaye adafite impamvu abakera wajya gutembera uri umwana w'umusore ntibagushakire uburiri bwawe uzabaze abakuru abakobwa abasore bakararana hariya ariko batagira gute batari bukora ibyo bibi ariko yakuyeho wa mwambaro cyakisi cyiswe igitsina gihora gihagaze gutyo niyo mpamvu ufata abakecuru bafata abantu bafata ibiki byose ni ukuvuga ngo buriya ni umwimerere aba yawuvuyemo icyo ni icya mbere icya kabiri ibyo turya n'ibyo tunywa ni ibintu by'umwimerere ariko byarahinduwe kera batekaga mu nkono y'ibumba ibumba ubwaryo rifite akamaro numvishije ko wiga rifite akamaro ku mubiri iyo rivungutse ukashobora kurirya rikagenda mu byo uriye nta ndwara burya ritera
ahubwo rifite akamaro mu mubiri. Noneho ubu ngubu bazanye amasafuriya. Abayazana siyo batekamo. Buriya amasafuriya afite kalite. Wumvise? Abaciriritse nibo benshi. Ya kalite mbi, iyo ufata situruwaya woza ya safuriya, igera igasaza. Ibyo urya by'imvange n'ibiki byose havungukiramo bwa bumara. Bwa bumara rero nibwo bumaze abantu bubatera kanseri n'ibiki byose. Wumvise? Noneho icya kabiri twari dutunzwe n'ibintu by'umwimerere bisharira. Ukarya umutsima w'amasaka, ukarya umutsima w'uburo, ukarisha isogi n'intagarasoryo. Bikubaka umubiri ugashobora kumara imyaka irenga ijana. Noneho ubu batuzaniye ibintu by'amasukari. Ibyo wagombaga kurya byabanzaga bikava mu bwonko. Ubu ibyo urya ubwonko barabujimije, ni ukuvuga ngo urarya icyo ururimi rwakunze gu. Ikiryoheye ururimi urumva ukirya kitabanje kuva mu bwonko. Niho bavuga ngo ndira kubaho urumva nandya ngo mbeho. Mberaho kurya. Nari mvuze na mberaho kurya nandya ngo mbeho. Abenshi baberaho kurya. Niho hazira ibyo by'amakanseri, niho hazira diyabeti ituruka mu masukari, niho hazira ibintu bene nk'ibyo ngibyo, iby'umwimerere byose byagiye ku ruhande. Ubwo rero akenshi bari iyo babikora baba bakurura urubyiruko. Umuntu yabagaho ku buryo bw'umwimerere. Watera umugore wawe nawe waramushatse, nta bindi byakurikirirwagaho. Yakurikiranwaga n'abazima mu nda. Ubu asigaye akurikiranwa n'inshinge. None hakavuka abazima barabaho igitara ku ruhande. Ubwo ni ukuvuga ngo rero numara kuvuka urabatizwa, noneho ntabwo uri buhumeka umwuka w'abazima, uraza guhumeka umwuka wera. Ubwo none uvuye muri wa mwimerere w'abazima, kandi abazima babyawe n'ibizima byiza kuvamo abamarayika bahagarariye kuri rurema w'ukuri. None haba humeka umwuka wa wera, bahagarariye amadini n'ayamana mangano yaremewe mu kibaya cy'ishiniyari. Ibizima 200 byo biravuga ngo go spirima. Gospel, buriya gospel ihagarariye yamana ya bizima biri muri mpande eshatu ariko bishingiye ku nana ariyo yabaye imana yo mu kibaya cy'ishiniyari. Noneho bavuga gospel ariko ntibabirangize kuko bavuga indimi ebyiri. Go spirima, genda uhanagure iby'ubwami bwose kandi bikwitirirwe. Dufite bahaba imana, dufite abandi, ariko hari uwumva se witwa Nyagasani. Noneho ibya rurema ntabwo bivogerwa. Iyo rero baguhinduye bakakubwira ngo genda ubahindure byose ibya rurema byose, urumva ngo kandi ntubibahe burundu, ubambure ibyabo burundu ariko ibyacu ntubibahe burundu, genda ubibatije. Genda ubibatije nibyo bihagarariye umubatizo. Genda ubatize, ubatize ibyacu ariko ntubibahe burundu. Wifuza kuba umuzungu ariko ntabwo uzagera gute kuzabawe. Aho rero niho ubona dukikijwe n'amarimbi, kera bitarabagaho kandi haragenda abakiri bato. Ni ikibazo rero gikomeye, wenda uba ufite igihe gitoya ubakangurire gusura amateka y'u Rwanda yazimye. Ajye kuri YouTube yandikemo ngo amateka y'u Rwanda yazimye, azasangamo byinshi kandi aziga nkurikiranwa n'abantu bari hirya no hino. Nabihawe ngo mbishyikirize inzego zishinzwe umutekano wacu. Numvaga yuko wenda yaba ari polisi ngezeyo, mpamagaye 113 ngezeyo, baravuga ngo ibyo bashinzwe ngo ibyo ntibibareba.
nongera guhabwa yuko nabicisha kumbuga nkonyambaga ibyara amabanga y'u Rwanda bikumvuka na buri wese ubwo nababandi basareveraho murakoze cyane hanyuma ubwo tugiye ku kintu cyo cy'imyambarire wende cyo ibyo ngibyo byare byo impamvu y'urukoro rw'ishimo kugenda rupfa impamvu abantu benshi mu gupfa bitunguranye impamvu cyime kurwara indwara twakise iz'ibyorezo ubwo mwumvisha ko ziterwa n'imirire biterwa na ibyo twita iterambere ni urupfu tugerageza uburyo twabigenga nubwo bitashoboka kubikontrola ariko gerageza kumenya ibyo urya gerageza kumenya imibereho yawe gerageza kumenya ibyo ukoresha utazagira ngo urimo gutera imbere kumbe urimo gusiba iminsi yawe urimo kwigabanyiza iminsi yo kubaho hanyuma tugiye ku yindi ngingo y'imyambarire n'umuco ejo bundi hari ibintu byinshi bimaze iminsi bigaragara ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo babajije point of view ya Kabera kunabona imyambarire y'abakobwa cyane cyane agira icyo abivugaho n'abandi benshi bagiye bagira icyo babivugaho abayobozi mu nzego zitandukanye abanyamakuru ndetse n'abandi bantu bose hanyuma njye ndibaza ese bivuze umuco ndashaka ngo tubwire imyambarire muri iyi minsi ndetse n'umuco ugereje n'umuco w'u Rwanda rwacu rwahozeho ukuntu we ubibona ese urabona koko twarataye umuco cyane mu myambarire ese urabona koko nihe twataye umuco nihe twakosora se ni gute twakongera tukawusigasira kugira ngo wongere ugaruke twitwa abanyarwanda b'umuco imyambarire ntabwo ari cyo kibazo abantu bafite imyambarire y'imbere niyikenewe wumvise imyambarire y'inyuma ntabwo ikenewe kuko abakera ntibagiraga imyenda bagiraga iyo myambaro kandi bashakaga ari amasugi n'imanzi wumvise rero ni uko babaga barahawe uburere kuba wakwibarukwa umwana no kurera ni ibintu bibiri bitandukanye hari ijwi rivuga heka nanjye ndere uwo n'uwo utarebesha amaso niba utwise umwana mu nda ntabwo uri bumenye ngo arabaho gute heka nanjye ndere heka yanda hanyuma utagaragara amurerere mu nda noneho yamara kuvuka ijwi rikongera rikavuga ngo onsa nanjye nkuze iyo wonse umwana wibarutse ibi ngibi ni ibiki amaso ntabwo ari amaso ibintu byita amaso ntabwo ari amaso izi ngizi ni kamera dore amaso nyirizina baha ariko hakaba irindi jisho rya gatatu urumva riba hano ryiswe inyenyeri yonka ubwonko ikamurikira isanzure iyo ukomeza gukora ibibi ya nyenyeri igenda ihumbaguza wakomeza gukora ibibi ikazima ukaba utacyomatana n'ijuru rya mbere ry'abamarayika ugasigara hano ku isi rero wakandagira mu gitaka gukandagira mu cyondo burya ni ibintu byiza ubu nta muntu n'umwe ugikandagira mu cyondo bibiliya ubwayo iravuga ngo uko wavuye mu gitaka ni nako uzagisubiramo ubu barashyingurwa mu ikaro uramanika amafoto mu marimbi waririwe ukora ibibi bakirirwa bavuma ya foto ntuzinyirayo ubwo rero ibyo byose nibyo bizana cya kibazo ngira nyibutsa ko cyo warumbajije nari nkubajije uburyo imyambarire yacu ya kino gihe n'imyambarire y'ahahise ese koko twataye umuco ese koko ni iki twakora kugira ngo twongere tugire wa muco wacu mwabahari twitwe abari b'umuco bijyanye n'imyambarire dufite ni ukuvuga ngo imyambarire nari imaze kukubwira yuko itateza ibibazo cyane imyambarire yo mu bwonko niyo myiza noneho uko wonsa umwana twari tugeze ku mubyeyi yonsa umwana onsa nanjye nkuze iyo umwonsa aba areba mu maso yawe ikiswa amaso ubwo arakurura mama w'imbere noneho mama
nawe akonsa areba umwana yibarutse mu maso ubwo arakurura umwana w'imbere none bagahita bomatana icyamubwiye cyose urumva agakomeza kukigenderaho niyo mpamvu bakubwira ngo toza umwana inzira nziza akiri muto azarinda kura atayivuyemo uburabyara umwana cyangwa se ukibara ku mwana ukamusiga afite amezi atatu noneho akomatana na bebero n'umukozi watoraguye ahantu wakuye ahantu runaka ubwo hari uburere indinda n'ebyiri ndinda mama mu gihe cyo gukura na ndinda mwana wanjye umaze gukura niyo mpamvu ushobora kubura umuntu ukomeye ukaba utabona umwuzukuru utabona umukazana utabona iki wigaragura mu nzu epfo ngiyo wa kera kubyara cyangwa se kwibaruka byari ukuzuka waba gushyigikiye uri umuntu ukomeye ubu umubyeyi wa general umubyeyi wa ministre umusanga epfiriya baramugacakira n'umukozi akamusigama aho rero ni ukuvuga ngo ni umwimerere wamaze gutakara niba umwana utaramuhaye uburere ngo umwonse umuhereza uburere ukirirwa uvuga ngo wagiye gushaka amafaranga ugataha ijoro ugasanga nta nakuzi nk'umwigisha ikinyarwanda ugasanga urimo uramwigisha icyongereza uramwigisha igifaransa abo ngabo bakinakurura data wa twese bagikurura dota bagikurura sani bagikurura iki ubwo se wambwira ngo uwo mwana nakura yaragumaze kugorama urambwira ngo uwo mwana uzamubwira yumve bivuze ngo imyambarire n'umuco wo dufite ubu bituterwa n'ababyeyi ikibazo kiri ku babyeyi nta burere bahaye abantu umwana nakunanira akajya kuba indaye akajya kuba umunywari umugi akajya hehe none se uzarenganya nde imyambarire ntabwo aricyo kibazo gihari kurera nicyo kibazo gihari hano urabyara ariko barabyara ariko ntibarera abenshi ntibanosa bararereshe umuco wahereye mu bakuru uzamukujya mu bato bato niba ubyaye koko nturere nurere ubwo se wambwira ngo nguwo umutezemo niba ubyaye umwana ukamusiga afite amezi atatu uwo mwana agakurira hirya iyo ngiyo abo nibo barimo kuyobora u Rwanda ubwo se umwana wahawe uburere n'umukozi na bebero azagira icyo amarira u Rwanda ubundi se buriya nta kuntu umubyeyi nawe yagira uruhare nubwo yakwirerera umwana we ariko akagira uruhare mu kwangirika cyakoranira k'umwana we wenda bitewe n'uko uwo mubyeyi nawe ariko ameze ubuse wa mugani niba ufite wenda nka mama n'urugero tukiri kuri icyo kintu cy'imyambarire ugasanga nawe yambara mini ndende n'uni nambara irenziye ese nzaba nkosheje nakubwiye ngo abakera ntibajyaga bambara kandi bari bafite umuco kurenza b'iki gihe bivuze ngo umuco imyambarire myiza ni iy'imbere ushobora kwambara aka kantu kagera cyangwa ukanambara n'ikarita wumvise ukarinda ubuzima bwawe ukarinda ubusugi bwawe uwambaye bya bindi bigera aha ngaha ugasanga yararangiye imyambarire ntayihuriye ahubwo nibatoze ababyeyi kurera kandi bishingiyemo imbere hari ikindi kibazo abantu benshi bibaza bakavuga ati nta mwana w'umukristo wakwambara kuriya ese nawe ni kubyemera ko umuntu wagiye mu idini no kwambara hari aho hari icyo bibifashamo bivuze ngo bajya bavuga ngo umwana wa pasiteri ngo ntabwo yakwambara ubusa ngo impamvu abana bambara kuriya ngo ni uko ari abapagani ni uko badakijijwe si ibyo bintu bibiri wowe wabihuza gute wari uzi yuko kwa Rurema na Jambo b'ukuri ndetse n'igihanga ndetse n'abamarayika b'umucyo aya madini nta n'umwe bazakira wowe ushobora kubikurura kuko ahurura hazi ariko ahujya ntuhazi na bibiliya bakabaye banayikurikiza niba bibiliya ikubwira ngo wavuye mu gitaka uzasubizwemo uwazanye amakaro ubundi uzi icyo ari cyo uzi impamvu yazanye ayo makaro nubwo tuzi ibyo bayakoramo wumvise umuntu ikigize umubiri cyose gifite akamaro usibye igufwa gusa umubiri rero iyo ugize urayenga aho inyoza ujya urahazi mu mubiri ahantu hasa nabi ni ukuvuga ngo iyo bagushyize mu gitaka zanyo zijya mu gitaka zigahura na Rurema
amagufwa ni yasigara yonyine nagahanga k'igihanga buri yaba abantu ubona bose ubona mu Rwanda abenshi baragaruka baragaruka gute baba barapfuye bakongera bakabaho ntago umuntu apfa buri yupfa n'ugihagaze uba kugira ngo runaka yapfuye hagaze ariko buryo umuntu wowe ugize gutyo ugahemukira ntabwo buryo abapfuye ubona abanga babatemye muri 94 barahari gute bwo no kuvuga ngo niba bamarayika barakohereje bakakuremera mu nda ya mama wawe nino nabo batanga roho bakakohereza ngo uzamara imyaka irenga ijana ukora ibyiza umuntu akaza akafata umuhoro akagutema ugutemye n'uwakohereje ngo uzamara imyaka ijana ubwo ufite imbaraga n'uwuye n'uwakohereje none se ubwo birarangiye ntabwo biba birangiye ibintu by'u Rwanda n'amayobera mujye musura amateka y'u Rwanda azimye muzasangamo byinshi burya kumenya kuba warampamagaye uri umwana mutoya ushaka kugira ngo umenye byinshi ni byiza nugira ibyo uhaha ariko none ntibyo ukemanga utanazi cyangwa n'umubyeyi wawe atazi kumenya ngo ubundi nabayeho ne ubundi u Rwanda ni iki ubundi ibi bintu biva hehe ni ibintu byiza so kuri wowe ntabwo amadini uyemera buriya kwemera buriya kwemera nta nubwo ari na byiza ubwawe uvuka wuzuye nabikubwiye buriya uyu mwimerere nuva mu nda ya nyina na se ntagira ibyo yinjiramo ugira ibyo wemera ntugira ukiberaho mu buryo bw'umwimerere burya uwo nguwo niwe wemewe naho umuntu uza akaza akava mu mwimerere akajya mu bindi bahisemo none se uyarajya muri iri dini ngo biranze akajya muri indi ngo biranze akajya muri indi kandi ngo bahagarariye imana imwe ngo biranze akajya se urumva wowe nawe ugiye gutekereza urumva iki igitera aya madini akomeza yiyongera ari iki kutumvikana kwa rurema habamo ubwumvikane abahunze muri 59 bavuye hano bamaze gutema baranabanyaga babambura inka zabo n'ibiki byose bageze hanze abo bibarukaga bose abana babo barababazaga ngo ariko kuko numva turi abanyarwanda tuvuga ikinyarwanda tutavuga ikigande tutavuga ikitanzaniya n'ibiki byose ikiswahili bite ati mu Rwanda tuzasubireyo mu Rwanda ni heza hatemba amata n'ubuki kandi baravuye bamerewe nabi reba bagiye muri 94 ejo bundi ukuntu birirwa batuka u Rwanda fata ibyo byicuruka ari bibiri noneho ubihuze ureba abari bafite imbaraga z'ukuri n'abari bafite imbaraga z'ikinyoma nabaye ubundi uratuka u Rwanda nturuzi wisanze ururimo wumvise nta makosa burya wumvise rero izo mbaraga iyo uvuga u Rwanda ibyiza izo mbaraga zirakurinda iyo utekerereza u Rwanda ibyiza nshuti yanjye izo mbaraga zirakurinda iyo utekerereza umuntu ibyiza wumvise za mbaraga zihindura umwana zihindura umugabo aragushaka mukabyarana abana 3-4 akaba aragutaye akagutana babana akajya gushaka inkumi wamenya ngo agiye gusezerana na ya nkumi uti gitifu rwose dore umugabo nanye abana none agiye gushaka inkumi gitifu kuko yanyenyeri nakubwiraga yo nk'ubwo nkamurikira isanzure cyangwa ikirere yazimye ati umugore itegeko rimbwira yuko umugore asezera umugabo asezerana n'umugore ashaka atarengiye w'abana sisi rero ibyo ngibyo muhora muvuga ku kintu nabanje cya mbere muvuga ngo mwifuza ubuzima bwiza buzira umuze ubuzima abazima uhumeka ibizima byabyaye abazima na Rurema na Jambo ndetse n'Igihanga ibyo bintu uko ari bitatu
uko ari bitanu bihurira hehe bihurira he wamagana bihurira he no kuvuga ngo ibizimu ingoma yabyo yitwaga karande irabitsa hano mu Rwanda yaye ni mujya mutokesha utokesha ibintu utazi ni ibintu bibi cyane abo ibyo bizima nibyo byavuyemo abamarayika bakuremera mu nda ya mama wawe wirirwa utokesha ingoma yabo kandi washyikirizwa abazima nibo bagukurikirana mu nda ya mama wawe uratokesha ingoma y'ababyeyi bawe bajya kuva kuri iyi si bigaragara babasigiye ingoma karinga umukorona aje araza aribambura ubuzima rero muhabwa n'abazima niyo mpamvu bakubwira ngo ubuzima n'ubwuhabwa n'abazima ubuzima rero butagira ingoma ntabwo ari ubuzima ubuzima butima ingoma ngo bwibaruka batabazi ntabwo ari ubuzima iyo uhisemo rero bya bindi bibi uwabizanye nawe ni ikibi ni ukuvuga ngo akomeza kwifuriza ibibi buriya ugiye nko mu bibiri bibice bya Afurika usanga umunyarwanda ariwe warembye ni ufite ibibazo bikomeye cyane n'umurundi kubera rurema na jambo barahangaha ariko aba bose ubona n'abirabura bagiye baturuka hirya no hino baje guhagararira ubwami bwawe bw'ibintu bya kamonyi rero ibyo byose mugomba kumenya ubundi u Rwanda ni iki mwakubaha amahame y'u Rwanda nayo akabahindura mu isi bitagaragara ubutaha tuzagutuma tubwira amateka y'igihugu cyacu ni umuntu w'ubwenge ufite ibintu byinshi azi bitandukanye ariko u Rwanda rwacu ndetse n'isi yose muri rusange niba wifuza ko twazamugarura urabitwereka muri comment niba wakunze uburyo asobanurira niba wakunze cyangwa wabaye interested muri izo stories ziwe cyangwa se ukamusura kuri channel ye yitwa amateka y'u Rwanda yazimiye amateka y'u Rwanda yazimiye kugira ngo tumenye byinshi tumenye uburyo twiyubakira u Rwanda tumenye ese kuki ibintu byinshi mwibaza abantu bose bafite ibibazo byinshi nk'uko nanjye mbifite ibyo kuvuga ese kuki iki kimeze gutya se ubundi kuki navutse ndi umunyarwanda ibintu nk'ibyo byose by'amateka ndetse n'imizi wabisanga kuri channel ye cyangwa se ukatwandikira muri comment ngo uti n'ubutaha muzamugarure wakoze rero kwitabira ubutumire bwacu kandi katwizeye yuko ubutane tugukenera uzongera ukaza nta kibazo rwose icyo njyewe nshinzwe njyewe mfite urukundo rw'abantu baba hari ku batazi ngo ibi bintu biriho gute kumenya bigutera kureka ibibi iyo utazi ntabwo bya bibi ukomeza kubigumamo ukabyigaraguramo mfite urukundo rwabujeze henshi kuko niba hari ikintu gisigaye cyakunda muri iyi si ni urukundo akariyo mpamvu ngira ngo n'amashyari n'iki iby'urukundo n'amashyari n'iki birimo kurangwa no kugaragara cyane muri bino bihe mu banyarwanda ndetse no ku isi muri rusange tuzabibabwiraho ubutaha impamvu birimo kugenda gutya uwakohereje kuri ubu bwami waragukunda ariko uramwanga niyo mpamvu urukundo rwakaye twabaye burya iyo wanga ugukunda akomeza guhatiriza ariko burya ntabwo akomeza kukwiyumvamo cyane ubwo rero wakabaye wubaha uwakohereje kuri iyi si cyangwa se kuri ubu bwami noneho mugahitamo uwo matana nk'uko umwana iyo matana n'umubyeyi murakoze rero baritarakora subscribe please kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biri gahunda za Radio TV inama zanyu ni ingirakamaro ibitekerezo comment zanyu ziducyaha cyangwa zitubwira ngo hano na hano bigende gutya ndabizi ko mudahari inama mpamvu twebwe twaba tuhabiri kandi ubuzima ni ugufatikanya dukomeza rero abagize ibyago dukomeza kubwira abishimye kugira ngo mwishime murigere ku bitekerezo ese nyuma y'uyu munsi ejo haba hasa gute burya iyo ubaye utekereza bigusaba gupuraninga ubuzima bwawe bw'ejo hazaza turabakunda rero ugire ibihe byiza.